avuga ati rwose ibi byumweru 2 byaranyubatse, abantu 3 badusangize ibintu byabubatse byabunguye, bumva hari aho byabagejeje kandi bari ibintu byiza bitomoye bitavangavanze. Ubuhamya bw'umwaka ushize tutarajya muri 40 ubwihorere, ubwo wafashijwe umwaka ushize, turashaka ibi byumweru 2. Unavuga ati ibi byumweru 2 hari aho bingejeje, ndamutegereje rwose. Kandi twari twabisezeranye ubushize mutaha, twavuze yuko uyu munsi tuzabanza kumva abantu bafashijwe muri iyi minsi, abumvise rwose iyi minsi 40 imaze kubakamo ikintu. Ninsanga ntabo kandi yewe sinjya nijena, turakomeza. Ndamubona umwe yaje, nkeneye abandi 2 abumva rwose afite ubuhamya bufatika, atari ibintu byo gupapira. Hari abantu bazi ukumva ari toratoza, arimo arapapira, arahendahenda umwuka ngo amufashe kugira icyo avuga. Oya, haza abantu bafite rwose ibintu bavuga, ari uvuge ati nimvuga ibi bintu n'abantu b'Imana barafashwa. Nta mugabo n'umwe wafashijwe cyangwa umusore. Maze kubona abadamu 2. Edouard, uje kuyobora gahunda cyangwa uje gufashwa? Reka tubanzirize kuba babanjirije. Aba 3 barahagije, ubwo abandi muwe mubushyushya tuzabupfubura ubutaha. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ngo Imana ntabwo ari inyagahato. Harimo amagambo avuga kwiha Imana. Ngo Imana ntabwo ari inyagahato. Narabitekereje ndeba ukuntu Imana idutwaza ubugwaneza, turi abanyabyaha, turi abanyantege nkeya, ariko aya magambo yongeye gushimangira yuko koko Imana yacu ngo ntabwo ari inyagahato, ngo ni umucunguzi, ni umutabazi, ni inshuti. Yesu nashimwe. Numvise ukuntu ari umutabazi wacu, ari inshuti yacu, numva byongeye kunsubizamo imbaraga cyane. Ndavuga ngo natwe reka tujye tureka guhata abantu cyane, kuko Imana yacu nayo ubwayo ntabwo ari inyagahato, ahubwo dusenge cyane kandi tuberere imbuto. Ikindi nabonye mu buryo bwo kwitanga twiha Imana, kwitanga ntabwo ari umuhamagaro w'abanyabwoba cyangwa abasuzuguritse. Kwitanga ntabwo ari umuhamagaro w'abanyabwoba cyangwa abasuzuguritse. Ni ukuvuga ngo ubundi abantu bihaga Imana cyangwa biha Imana, abantu bababonaga nk'abantu badafite ikintu cyo gukora, nk'abantu b'imburamumaro. Ariko kugeza ubu ngubu iki gitabo cya Rikruwane kitwereka yuko ntabwo ari uko ari abanyabwoba cyangwa se abanyagisuzuguriro, ahubwo n'abanyabwenge ubwabo bashobora gukorera Imana, bagakoresha ubwenge bwabo kandi bigahesha izina ry'Imana icyubahiro. Irindi somo nanone nakuyemo rivuga ngo guhinduka inkoramutima y'Imana. Kugirana ubushuti n'Imana bukura uko ugenda uvugana nayo ibyo uhura nabyo byose mu buzima bwa buri munsi. Ni ukuvuga ngo kugirana ubushuti n'Imana ntabwo ari ubushuti ushobora gukuretinga uyu munsi ngo ubushuti burabaye, ahubwo ni ukugendana n'Imana buri munsi mu byo ukora, mu byo uvuga, mu byo ngo Imana ntabwo ari inyagahato. Harimo amagambo avuga kwiha Imana. Ngo Imana ntabwo ari inyagahato. Narabitekereje ndeba ukuntu Imana idutwaza ubugwaneza, turi abanyabyaha, turi abanyantege nkeya, ariko aya magambo yongeye gushimangira yuko koko Imana yacu ngo ntabwo ari inyagahato, ngo ni umucunguzi, ni umutabazi, ni inshuti. Yesu nashimwe. Numvise ukuntu ari umutabazi wacu, ari inshuti yacu, numva byongeye kunsubizamo imbaraga cyane. Ndavuga ngo natwe reka tujye tureka guhata abantu cyane, kuko Imana yacu nayo ubwayo ntabwo ari inyagahato, ahubwo dusenge cyane kandi tuberere imbuto. Ikindi nabonye mu buryo bwo kwitanga twiha Imana, kwitanga ntabwo ari umuhamagaro w'abanyabwoba cyangwa abasuzuguritse. Kwitanga ntabwo ari umuhamagaro w'abanyabwoba cyangwa abasuzuguritse. Ni ukuvuga ngo ubundi abantu bihaga Imana cyangwa biha Imana, abantu bababonaga nk'abantu badafite ikintu cyo gukora, nk'abantu b'imburamumaro. Ariko kugeza ubu ngubu iki gitabo cya Rikruwane kitwereka yuko ntabwo ari uko ari abanyabwoba cyangwa se abanyagisuzuguriro, ahubwo
n'abanyabwenge ubwabo bashobora gukorera Imana bagakoresha ubwenge bwabo kandi bigahesha izina ry'Imana icyubahiro. Irindi somo nanone nakuyemo rivuga ngo guhinduka inkoramutima y'Imana. Kugirana ubushuti n'Imana bukura uko ugenda uvugana nayo ibyo uhura nabyo byose mu buzima bwa buri munsi. Ni ukuvuga ngo kugirana ubushuti n'Imana ntabwo ari ubushuti ushobora gukuretinga uyu munsi ngo ubushuti burabaye, ahubwo ni ukugendana n'Imana buri munsi mu byo ukora, mu byo uvuga, mu byo genda avuga ikintu kimwe cyamfashije cyangwa kirimo kimfasha kirimo nkomezwamo. Mbere gato yuko dutangira aya masengesho twagize ibyago dupfusha umuntu w'inshuti yacu dukunda cyane waguye muri ya mpanuka yabereye ariya hepfo mu majyepfo. Urupfu rwe sinigeze ndwakira pe, no ku munsi wo kumushyingura bari bahari narabivuze ntanga ubuhamya ko ntarwakira, ko ndimo nibaza Imana iby'Imana byanyobeye, ndumva byanyobeye, ntabwo mbishyikira, ndibaza irahari ntihari, izabyerekana gute ko ihari, ko numva ibi bintu byabaye bitagombaga kubaho. Iki gitabo rero aho tumaze kuyitangirira kiri mu bintu biri kugenda bimvura, kiri kugenda kimvura. Waremewe kubaho iteka, kubona ubuzima uko Imana ibubona. Ubuzima ni icumi ry'igihe gito. Aya magambo n'ibisobanuro byayo byagiye bimvura, nkamenya nyine ko byose bishoboka kandi Imana ntaheba yagiye. Hanyuma tugeze ku mutwe wa 14, umunsi wa 14, iyi Imana isa n'iri kure yawe. Hari akajambo dutangira gusoma uyu mutwe kavuga ngo burya nabwo Imana ibihari. Ntangiye gusobanukirwa ko ntangiye mbese kumva ngenda nkira nakira ibyabaye nubwo byanshotse cyane. Iyo shoke n'ubundi ndacyayifite, ariko iki gitabo kiri mu bintu biri kugenda bimvura, genda ushobora gusobanukirwa neza ko Imana ibihari kandi ko umugambi w'Imana nubwo biriho ubuzima nyine dufite hano n'icumi ry'igihe gito, igihe kizagera umuntu afite uko azagenda n'undi uko azagenda, ariko iki gitabo kiri mu bintu biri kugenda bimvura. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Barakoze abantu batatu, ndabizi ubu n'abandi bamwe byari bimaze kuza bamaze kumva biyakiriye yuko hari ibyabafashije, ariko kubera yuko mwatinze guhaguruka nyine ubwo ngubwo nzabaha umwanya ubutaha. Amen. Hanyuma tugiye gufata intego ya kabiri y'ubuzima bwacu. Murabizi nzahora mbibibutsa uko duteranye kugeza igihe tuzabifata twese tukajya tubyumva kimwe. Ubundi mu buzima bw'umuntu no mu buzima bw'itorero Yesu yaduhaye intego 5 zibanze. Intego ya mbere ni ukuramya Imana. Ukaramya Imana igihe ibintu bimeze neza, ukaramya Imana iyo haramutse izuba, ukaramya Imana iyo haramutse ikibunda, ukaramya Imana iyo uri muzima, ukaramya Imana niyo uri mu kiriyo. Twaremewe kuramya Imana, abo nibo turi bo. Intego ya kabiri ni iyi ngiyi turi buze kureba uyu munsi. Twaremewe kuba mu muryango w'Imana, ukajya wumva ugenda uri umwana wo mu muryango w'Imana ufite aho ubarizwa. Ngira ngo twatangiye kubyiga ejo, hari uburyo twinjira muri uwo muryango, turaza kubibona uyu munsi, ntabwo ngiye kubyigishaho. Hari n'uburyo twitwara iyo turabo muri uwo muryango, ariko hari n'inyungu dukuramo mu kuba muri uwo muryango. Ibyo ngibyo nabyo turaza gutangira kubyiga uyu munsi. Iki cyumweru tuzakimara twiga ku kuba abo mu muryango w'Imana. Intego ya gatatu ngira ngo reka nzitondeke nkurikije uko ariko wari yazitondetse, nzizi mu mutwe ariko reka kugira ngo bitazica gahunda yuko bikurikiranye. Intego ya gatatu y'ubuzima bw'umuntu ni ugukura ugasa na Yesu. Abantu benshi bagarukira mu nzira,
iyo amaze gukizwa akaba atakinywa inzoga, atakinywa itabi, atagisambana, ubwo ndavuga rwose abo barokore twamaramaje, hari ahantu agera akumva yarageze iyo ajya. Ariko reka mbabwire, nta na rimwe uzagera iyo ujya kugeza igihe Yesu azazira. Bibiliya iratubwira ngo nimurebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze, ngo rwatumye twitwa abana b'Imana, ngo kandi koko niko turi. Ngo ariko bakundwa, uko tuzasa ntikurerekana. So nturagera ku kigero gishyitse ugomba kugeraho. Njya mbona abavugabutumwa benshi n'abigisha abwiriza hano hepfo muri Kajeke, abantu bakamukomera amashyi, kazamuka kaza mu giporoso tukamuha pulpiti, akajya agenda abwira abantu atubona aciye ibintu. Ndabwiriza. Ukamubwira ati niyo wabwiriza ukazenguruka Amerika, ukazenguruka Uburayi, ukazenguruka Afurika yose na Oceania n'ahandi hose ukagerayo, uzaba utaragera ku kigero gishyitse ugomba kugeraho. Kuko igipimo Imana yaduhaye tugomba kugeraho no gusa na Yesu. Iyo ni intego ya gatatu. Ugomba gukura kugera ku kigero gishyitse cy'igihagararo cya Kristo, niko mu Efeso batubwira. Hanyuma intego ya kane, waremewe gukorera Imana, gukoreshereza Imana impano zawe zose ukazikoresha. Hanyuma iya gatanu, waremewe kugendera mu muhamagaro wawe wo kujyana ubutumwa. Izi ntego rero zose uko ari eshanu tugomba kuzarangiza zose ziri ku murongo mu buzima bwacu. Ariko reka ntatinze nsabe abaje kudusomera. Uyu munsi turasomerwa na Rita afatanije na Debora. Yesu ashimwe. Uyu munsi turasoma kuri paje 169. Waremewe kuba mu muryango w'Imana. Imana niyo yaremye ibintu byose, kandi byose byaremewe icyubahiro cyayo. Yagambiriye kugira abana benshi basangiye ubwiza bwayo. Abaheburayo igice cya 2 umurongo wa 10a. Murebe urukundo Data wo mu ijuru adukunda rutuma twitwa abana bayo, kandi koko turibo. Yohana wa mbere igice cya 3 umurongo wa 2. Waremewe kuba mu muryango w'Imana. Imana ishaka kugira umuryango, kandi yakuremeye kuba umwe mu bawugize. Iyo niyo ntego ya kabiri y'Imana ku buzima bwawe, intego Imana yari ifite utari wavuka. Bibiliya yose ibara inkuru y'uburyo Imana irimo kubaka umuryango uyikunda, uyihesha icyubahiro, amaherezo ukazimana nayo iteka ryose. Bibiliya iravuga ngo umugambi wayo kuva kera wari uwo kukwinjiza mu muryango wayo itwiyegereje muri Yesu Kristo, kandi ibyo birayinezeza. Kubera ko Imana ari urukundo, ikunda ubusabane. Kamere yayo ubwayo ni ukubana, kandi iyo yivuga ikoresha amagambo y'umuryango: Data, Umwana, Umwuka. Ubutatu ni ubusabane bw'Imana nayo ubwayo. Ni icyitegererezo cyiza cy'ubusabane butagira ikizinga, kandi twagombye kwigira kubwo bitwigisha. Imana yakozeho iteka mu busabane bw'urukundo muri yo ubwayo, bityo ntabwo yigeze imenya irungu. Ntabwo yari ikeneye umuryango, ahubwo yarawushatse, bityo ishyiraho umugambi wo kuturema ikatwinjiza mu muryango wayo, kandi igasangira natwe ibyo ufite byose. Ibyo binezeza Imana cyane. Bibiliya iravuga ngo byabaye umunsi w'ibyishimo kuri yo igihe yaduhaga ubuzima bushya kubw'ukuri kw'ijambo ryayo, bityo duhinduka nk'abana ba mbere muri uwo muryango wayo mushya. Iyo twizeye Kristo, Imana ihinduka Data, tugahinduka abana bayo, abandi bizeye bagahinduka bene Data na bashiki bacu, itorero rigahinduka umuryango mu mwuka. Umuryango w'Imana ugize n'abizeye bo mu gihe cyashize, abubu n'ab'igihe kizaza. Buri muntu wese yaremwe n'Imana, ariko abantu bose si abantu b'Imana. Uburyo bwo kwinjira mu muryango w'Imana ni bumwe gusa, ni ukuvuka ubwa kabiri. Ubuvutse mu muryango w'abantu, iyo uvutse ubwa mbere
ariko uhinduka umwe mu muryango w'Imana iyo uvutse ubwa kabiri. Imana yaduhaye umugisha wo kubyarwa ubwa kabiri, bityo none turabo mu muryango w'Imana. Ubutumire bwo kwinjira mu muryango w'Imana bwahawe abantu bose, ariko hari ikintu kimwe gisabwa bose, ni ukwizera Yesu. Bibiliya iravuga ngo mwese muri abana b'Imana muhiheshejwe no kwizera Yesu Kristo. Umuryango wawe wo mu mwuka urusha gukomera umuryango wawe wo ku mubiri, kuko wo uzahoraho iteka. Imiryango yacu hano ku isi ni impano ikomeye y'Imana, ariko ni iy'igihe gito, kandi irangirika kenshi, irasenyuka kubera ubutane, kuba kure y'abandi, gusaza, amaherezo abayigize bagapfa. Naho umuryango wacu wo mu mwuka, ubusabane bwacu n'abandi bizera uzahoraho ibihe bidashira. Ni ubumwe bufite imbaraga, ni igihango kigumaho kuruta amasano y'amaraso. Igihe cyose Pawulo yagiye atekereza ku mugambi Imana yari idufitiye kuva iteka ryose, byamuteraga guturika agahimbaza, nk'aho agira ati: iyo ntekereje ubwenge n'ubwiza bw'umugambi wayo, ndapfukama nkasenga Data se w'umuryango munini w'Imana, ugizwe na bamwe muri bo bageze mu ijuru n'abandi bakiri hano ku isi. Ibyiza byo kuba mu muryango w'Imana. Umunsi wavutseho mu muryango w'Imana mu buryo bw'umwuka wahawe impano nziza zitangaje: izina ry'umuryango, gusa n'abandi usanze mu muryango, imigisha yose y'umuryango, ubusabane bw'uwo muryango n'umurage w'uwo muryango. Bibiliya iravuga ngo ubwo uri umwana uri umuragwa w'ibyo ifite byose. Isezerano rishya rivuga cyane ku bwiza bw'umurage wacu, rikatubwira ngo Imana yanjye izabamara ubukene bwanyu bwose, nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwayo buri muri Kristo. Nk'abana b'Imana duhabwa umurage kubw'ubutunzi bw'umuryango. Tukiri hano ku isi duhabwa ubutunzi bw'ubuntu bwayo, bwo kugira neza kwayo, ubutunzi bw'ubwiza bwayo, ubutunzi bw'ubwenge n'ubumenyi, ubutunzi bw'imbaraga, ubw'imbabazi. Ariko nitugera mu bugingo buhoraho, tuzaragwa ibirenze ibyo. Pawulo yaravuze ngo nshaka ko mumenya ubutunzi n'ubwiza bw'umurage yageneye abantu bayo. Uwo murage ugizwe n'iki mu by'ukuri? Icya mbere, tuzabana n'Imana ubudatandukana. Icya kabiri, tuzahindurwa duse na Kristo. Icya gatatu, tuzakizwa kongera kubabara urupfu n'ubumuga. Icya kane, tuzahembwa kandi dushyirwe mu yindi myanya yo gukorera Imana. Icya gatanu, tuzasangira na Kristo ubwiza bwe. Mbega umurage! Ufite ubutunzi burenze uko ubitekereza. Bibiliya iravuga ngo Imana yabikiye abana bayo umurage utagira akagero, urakubikiwe mu ijuru, ni umurage utunganye kandi utanduye, umurage udashobora gucuya cyangwa kubora. Ibi ni ukuvuga ngo umurage wawe iteka ntugereranywa, nturiho ibizinga, uhoraho kandi urarinzwe. Ntawe ushobora kuwukunyaga, ntusenyuka iyo intambara zibaye, ntuhomba iyo ubukungu bwifashe nabi, cyangwa ngo wangirike iyo haje icyago icyo ari cyo cyose. Uyu murage w'iteka niwo wagombye gutumbira, akaba ari wo ukorera aho gukorera ikiruhuko cy'izabukuru. Pawulo yaravuze ngo ibyo mukora byose mubikore mubikuye ku mutima, nk'abakorera shebuja mukuru badakorera abantu, kuko muzi yuko muzagororerwa nawe muhawe wa murage. Ikiruhuko cy'izabukuru ni intego itakugeza kure cyane. Wagombye kubaho utumbiriye ubuzima bw'iteka. Umubatizo ushushanywa n'umuryango w'Imana. Imiryango imeze neza igira ishema ryayo, abayivukamo ntibagira isoni zo kwitwa abana bayo. Ikibabaje, nahuye n'abizera benshi batigeze bashaka kugaragaza mu ruhame ko ari abana b'umuryango wo mu mwuka, nk'uko Umwami Yesu yabitegetse ngo babatizwe. Kubatizwa ntabwo ari umuhango umuntu akora bishatse, umuhango ushobora gutinza cyangwa ukawihorera.
ni wo werekana ko winjiye mu muryango w'abana b'Imana. Ni uburyo bwo kubwira isi yose ngo simfite isoni zo kuba mu muryango w'Imana. Ese wowe wigeze ubatizwa? Yesu yategetse ko icyo gikorwa kigomba gukorerwa abo mu muryango we bose. Yasize adutegetse ngo mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatize mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Namaze igihe kirekire nibaza impamvu inshingano nkuru Yesu yasigiye abigishwa be iha agaciro kangana umubatizo n'umurimo ukomeye wo kuvuga ubutumwa no kwigisha abizera. Kuki umubatizo wahawe ako gaciro? Nyuma nza gusobanukirwa ko ari ushushanya intego ya kabiri Imana ifite ku buzima bwawe, kwinjira mu busabane bw'umuryango uhoraho w'Imana. Umubatizo uvuga byinshi. Umubatizo wawe ni ubuhamya bwo kwizera kwawe, gushushanya no gupfa no kuzuka kwa Kristo. Ushushanya ko wapfuye ku buzima bwa kera kandi ugatangaza ubuzima bwawe bushya muri Kristo. Ni igihe kandi cyo kwishimira ko winjiye mu muryango w'Imana. Umubatizo wawe ku mubiri ni igishushanyo cy'ibyakubayeho mu mwuka. Ushushanya iby'Imana yagukoreye ubwo winjizaga mu muryango wayo. Bamwe muri twe ni Abayuda, abandi ni abanyamahanga, bamwe ni imbata, abandi ni ab'umudendezo. Ariko twese twabatirijwe kuba umubiri umwe kandi twese twujuje umwuka umwe. Umubatizo ntabwo ari uwo kugira umwana mu muryango w'Imana. Ibyo bizanwa no kwizera Kristo gusa. Umubatizo ugaragaza ko ari umwe mu muryango w'Imana, ko uri umwe mu muryango w'Imana. Nk'uko twambara impeta iyo twashyingiwe, umubatizo ni ikimenyetso kigaragara inyuma cy'isezerano ryo mu mutima. Ni igikorwa kikwinjiza mu muryango, ntabwo rero ari ikintu ushobora gutinza kugeza igihe uzabera mukuru mu by'umwuka. Icyo ugomba kuzuza Bibiliya isaba ni ukuba wizeye. Mu isezerano rishya, abantu bamaraga kwizera bagahita babatizwa. Ku munsi wa Pentekote, abantu 3,000 bahise babatizwa uwo munsi bizeye Kristo. Abandi umutegetsi umwe w'Umunyetiyopiya yabatirijwe aho yizereye, na Pawulo na Sila babatirije umuyobozi wa gereza i Filipi n'umuryango we mu gicuku. Mu isezerano rishya ntaho tubona abantu basubika umubatizo. Niba kugeza ubu utari wabatizwa ngo ugaragaze ko wizeye Kristo, ubikore vuba udatinze nk'uko Yesu yabitegetse. Umugisha uhebuje mu buzima. Bibiliya iravuga ngo Yesu n'abantu yejeje bari mu muryango umwe. Niyo mpamvu atagira isoni zo kubita barumuna be na bashiki be. Ureke iryo hame rikwinjire mu mutima rigere ku ndiba. Uri uwo mu muryango w'Imana kandi kubera ko Yesu akweza, Imana irakwishimira. Amagambo Yesu yavuze arasobanutse. Arambura ukuboko atunga abigishwa bati, dore mama na bene data, umuntu wese ukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka niwe mwene data, niwe mushiki wanjye, niwe mama. Kwitwa uwo mu muryango w'Imana nicyo cyubahiro cy'isumbwe. Niwo mugisha uhebuje ushobora kubona mu buzima. Nta kintu na kimwe wabigereranya. Igihe cyose uzumva udafite akamaro, udakunzwe, udafite umutuzo muri wowe, ujye wibuka umuryango ubarizwamo. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Igihe cyose uzumva udafite akamaro, udafite agaciro, udakunzwe, udafite umutuzo muri wowe, ujye wibuka umuryango ubarizwamo. Haleluya. Ndagira ngo numva abantu basomye iki gice kikabubaka kikabungura, cyangwa babyumvise uyu munsi bakumva hari aho bibakoze, mu nsange hano mbahe microphone hanyuma mubwire abandi. Niko tubigenza muri iyi minsi, hanyuma haza gukora samari dusoza. Numva rwose iki gice cyamwubatse.
umuntu umva yishimiye kuba mu muryango w'Imana akavuga ati iki gice tugisoma rwose numvise nanjye hari ishema binteyemo. Ndabategereje ngo uyu wa mbere yaje, kandi buriya urajya ubona baziye rimwe babaye batandatu. Uyu munsi ndafata bakeya, ntegereje abandi babiri. Niba uri muwe waje, abo babiri nibamara kuzura ndafunga umuryango. Okay, mfungiye kuri aba bahagurutse, ubwo abandi muzaza ejo. Haleluya. Bwira izina ryawe, mwigire hano. Haleluya. Amen. Nitwa Letitsi Ingabire, ndi umushyitsi hano ariko umaze kuba umusangwa, kuko mpasengera kenshi cyane ku wa mbere no mu minsi 40 nkunda kuba ndi hano, no mu nyigisho z'umuryango z'amakupure z'ubushize narazikurikiye zose. Nsengera Kacyiru muri AEBR. Iki gice rero kiranejeje. Ikintu kinejeje nuko usibye umuryango hano ku isi dufite undi muryango. Dufite umuryango ko turabo mu muryango w'Imana. Ikintu gitumye kino gice kinkora ku mutima, kari ahantu nkorera nakiriye umwana, nari naramusanze ahantu yiga ndamubwira ngo azansange ku kazi bitewe n'ikibazo cye nari numvise. Bitewe n'amateka yawe mu Rwanda, ni umwana utazi ahantu avuka. Karero namwakiriye mu kiganiro twagiranye, yambwiye ati wowe ntabwo wabyumva kubaho utazi byibura ngo nari uwo kwa naka, iwacu hari aha n'aha, marigireke bashize ariko byibura nari uwo kwa naka. Ndamubwira nti nibyo ndakumva, ariko hejuru y'ibyo dufite undi muryango. Iki gice nari ntaragisoma, ntangira kumubwira nkurikije ibice twasomye ubushize, twaremwe kubw'impamvu, hari impamvu Imana yemeye ibyo. Ndanamwinginga ngo azaze byibura afatira aho tugereye, ariko yiga nimugoroba ntiyabishoboye, gusa yanyemereye ngo kuwa gatanu tuzazana. Ariko iki gice kuba dufite undi muryango, nubwo twabura uwo ku isi, numvise ninongera guhura nawe nasigaranye nimero ye, numva aricyo nzamubwira. Hejuru y'umuryango dufite wa hano ku isi ushobora kutwanga, cyangwa se dushobora kubura burundu, cyangwa se hari ababyeyi bajya babyara abana nabo bakabata, umwana akazakura atazi umuryango we, ariko dufite umuryango w'Imana. Imana ihabwa icyubahiro ko yadukunze urwo rukundo rutagira akagero. Twumva ukurikiyeho, uzajya uduha izina ryawe. Amen. Hanyuma nurangiza utubwire icyagufashije. Letitsi yabakoze. Nitwa Byiringiro Samson. Muri kino gice nakuyemo mu by'ukuri ibintu byinshi ariko bijyanye n'ibibazo byinshi. Nakuyemo nyine ko umugisha mukuru cyane ari ubwami bw'ijuru, kandi kuba umuntu wo mu ijuru nyine kugira ngo uzajye mu ijuru nuko ubatizwa, kandi uwo mugisha nta wawukuvutsa. Birutwa gukorera izabukuru ni ibyo ku isi, ariko gukorera umugisha w'Imana nyine kugira ngo ujye mu muryango w'Imana nibyo bikomeye cyane. Hanyuma nasabaga kugira ngo ngire ibibazo mbaza. Ngawe reka mbanze numve muri mwe harimo abafite ibibazo. Narije kubaza. Okay, reka oya turakora muri gahunda. Abafite ibibazo mwe mwigiye inyuma, ufite ubuhamya banze, hanyuma ibibazo nze kubitondeka bigende mufuririzo kugira ngo bigire umurongo. Murakoze. Samusoni turakugarukaho. Je mfite ikibazo, mfite n'igitekerezo nungutse. Noneho banziriza ku gitekerezo urangirize ku kibazo. Murakoze. Mazina nitwa Robert Nkurunziza. Hanyuma kuri page y'171 hejuru aho abango umuryango wawe wo mu mwuka uruta gukomera umuryango wawe mu mubiri, kuko uzahoraho iteka. Imiryango yacu ya hano ku isi ni impano ikomeye Imana y'Imana, ariko ni igihe gito
kandi irangirika, kenshi irasenyuka kubera ubutane, kuba kure y'abandi, gusaza, amaherezo abayigize bagapfa. Naho umuryango wo mu mwuka, ubusabane bwacu n'abandi bizera uzahoraho ibihe bidashira. Hano nabanje ngira ikibazo ariko nza kwisobanurira. Nahoze ngisoma ndi mu rugo, ndabanza ngira ikibazo ariko nyuma nza kwisobanurira, nkuramo n'isomo ryanjye bwite numva namwe nabasangiza. Natekereje ndibaza, ni gute umuryango wo mu mwuka ushobora kuba urusha agaciro umuryango wo mu mubiri? Ariko nyamara rimwe na rimwe tujya tubona abantu bo mu miryango yacu barwara, karwara indwara zikomeye, aho umuntu wo mu muryango ari we witanga akavuga ati nzakujyana tuzajya mu Buhinde nguhe impyiko. Ariko wareba abakristo b'uyu munsi, ni umuntu ushaka ko mubana muri twa tuntu turi legere tworoshye gusa. Byagera muri cya gihe gikomeye kavuga se nshobora kubona umukristo wo mu itorero ryacu dushobora kujyana mu Buhinde akampa impyiko. Nsanga hari ikintu tugomba guhindukaho. Nibuka kera iyo umuntu yakizwaga, yahagurutse hano akihana akakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, wabonaga itorero ryose ryishimye. Ukabona umuntu arahaguruka ajya kumuhobera, ukabona umuntu wese aranezerewe. Ariko muri iyi minsi umuntu arakizwa, ukabona umwe yiciriye aho undi yiciriye aho undi, ukamenya ukibaza wa muntu azakura gute mu gakiza. So nakuyemo isomo yuko iki ni ikigereranyo cyiza cy'uko umuryango wo mu mwuka ufite akamaro, ariko nitwikosora. Otherwise, Robert, karame, reka nkubaza akabazo. Ubu ngubu umuntu agusabye impyiko, ko umaze kubisoma wamuha? Atari nka so wanyu, atari murumuna wawe, atari mukuru wawe, rwose kumva umuntu wabuze impyiko, ndabizi ufite ebyiri, nta urayiha, ubu wayitanga? nibyo nahoze mvuga, ni processes yo kwigaho. Kubera ko niba ijambo ry'Imana ritubwira ngo tugomba gukora tukagera ku kigero cya Kristo, Yego. Ngiye kwiga ku buryo ngera kuri icyo kigero, kandi birashoboka. Ngaho baza cya kibazo. Ikibazo rero nagize kiraha kuri page y'172. Aha. Hari ahantu hejuru ku nyuguti zanditse muri itarike ngo turikiri hano mu isi duhabwa ubutunzi bw'ubuntu bwayo, bwo kugira neza kwayo, ubutunzi bw'ubwiza bwayo, ubutunzi bw'ubwenge n'ubumenyi, ubutunzi bw'imbaraga n'ubw'imbabazi. Yego. Ariko nitugera mu bugingo buhoraho tuzahabwa ibirenze ibyo. Pawulo yaravuze ngo nshaka ko mumenya ubutunzi bw'ubwiza bw'ubwenge yageneye abantu. Uwo murage ugizwe n'iki mu by'ukuri? Icya mbere, tuzabana n'Imana ubudatandukana. Icya kabiri, tuzahindurwa duse na Kristo. Yego. Hano nagize ikibazo. Hari intego hariya niba ari iya kabiri muri kino gitabo ivuga ngo tugomba gukura tukagera ku kigero cya Kristo. Yego. No muri Bibiliya birimo. Yego. Hanyuma hano nagize ikibazo yuko tuzahabwa impano yo gusa na Kristo tugeze mu ijuru, kandi ijambo ry'Imana ritubwira ko tugomba gusa na Kristo turi mu isi. Urakoze. Icyo kiroroshye, buhaye uwo ngomba nze nkusubize. Bon, gusa na Kristo ubumanuka nta kibazo, cyangwa ubugumya utegereza abandi. Urabizi, gusa na Kristo ni urugendo. Bibiliya iravuga ngo, reka wenda mpere ku bice bimwe bivuga gusa na Kristo. Mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 3 umurongo wa mbere aravuga ngo nimurebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze, rwatumye twitwa abana b'Imana, kandi koko niko turi. Ngo bakundwa, ubu turi abana b'Imana. Ngo igituma ab'isi batatumenya ngo nuko nabo batayimenya. Ngo ariko twe turi abana b'Imana, sibyo? Ngo noneho ngo uko tuzasa ntikurerekanwa, ngo ariko niyerekanwa tuzasa nawe. Bivuga iki? Bivuga ngo igihe tukiri hano mu isi tugerageza gusa nawe, tugenda dutera intambwe mu gusa nawe, ariko niyerekanwa
tuzasa nawe. Pawulo yandikira abakorinto mu gice cya 13 arababwira ngo tukiri hano ku isi tumenyaho igice, tubona ibirorirori, ngo ariko niyerekanwa ngo noze tuzamenya nk'uko Imana yatumenye. Bivuga ngo umunsi Kristo azerekanwa tugahabwa umubiri utari uyu nguyu w'intege nke, urwara kandi ugapfa, ubwenge bwacu bugashyirwa kuri nivo bwagombaga kugeraho, nibwo tuzasa na Yesu by'ukuri. Ariko igihe tukiri hano mu isi tugenda duhindurwa progressivement, buhoro buhoro, turushaho gusa nawe, ariko ntitugerayo. Sibyo? Nicyo bivuga. Ikibazo cya kabiri, icyo wari ugezeho, ndabona ko ufite byinshi. Mfite bitatu gusa. Ni bitatu gusa? Yego. Bitangira kuba byinshi guhera kuri kangahe? Oya, navuze ko ntangiriza kuri abo, uyu munsi nta bindi nongeraho. Ngaho niwakuvugire, niwabyemera ndakureka. Muramwemereye? Ubundi ku bwanjye narangije, noneho nawe ubwo mumwemereye nta wundi uri bwemerere, kubera ko mbakunda. Ikibazo cya mbere kijyanye, urumva ngiye kusubiza ibibazo bitatu bya Samusoni, hongereho n'ibindi bitatu, ubwo murumva muri butahe. Ngaho Samusoni gira. Icya mbere cyari kijyanye n'umubatizo. Ikibazo vuba nkusubize. Kubatiza, niba ushaka kubatizwa none hari inyuma hari ibatirizo, ndahita nkubatiza. Nabishaka. Urabishaka? Wiyandikishe pastor wandika wabatizwa nguriye. Murakoze cyane. Ubwo icyo ndakirangije. Yego. Sawa, icya kabiri. Icya kabiri, ndabizi ubona cyo nshobora kugiteganya, ni muri menshi cyangwa muri make? Muri make. Tuzagushyira muri menshi ungana gutya nta muntu. Ngaho bazi ikibazo cya kabiri neko kurogoye. Icya kabiri, hari ukunda kwigisha utubwira ngo ku munsi nyine wo guca urubanza Imana izakoresha umutimanama ka black box. Noneho nkibaza, ese tubaye twebwe nkatwe abantu duhinduye amategeko, nka kwa kundi wa mugabo nyine yigeze kuvuga ngo agafata inzoga akayita amazi ku buryo umutima utagucira urubanza. Ese ubwo ngubwo ku munsi w'imperuka Imana ntabwo nayo izagucira urubanza? Kubera uzi urubanza uzabanza gucirwa nuko warafashe black box ukayihindura. Iryo ryo rizagukuramo n'ibyo wakoze byose byibagirane, ko zakubwira tuke iyi black box ukoreraho ntabwo ari original, so washyizemo fake. Ubwo icyo cyonyine kizaba cyagutse. Tuvuge nge twe twarabihinduye, twebwe tubizi. We nande? No, ndavuga okay, nk'umupapa ahinduye imyitwarire y'abana, bababwira amategeko bagomba kugenderaho, batabizi bo bakura umutima utabacira imanza. Reka rero nkubwire, uzi uko Bibiliya ivuga ngo nkunda bankunda, ngo kandi mpora abana gukiranirwa kwa base kugeza ku buvivi n'ubuvivure. Kubwira ngo ubwo so yafarisifiye boîte noire yawe uzazira ibyo yakoze. Nyine byose birateganijwe, ntacyo uzatsindisha Imana, byose yarabiteganije. Ngaho komeza. Icya gatatu nicyo shaguza n'icya kabiri. Ariko rero nkubwire Samuso, nta nubwo uzabona aho uca, kuko black box turimo turayisubiza ku murongo. Yego, kandi mwakoze. Icya gatatu rero kiri Yesu yabwiraga intumwa ze. Muri iyo minsi ndimo ndasoma ibitabo by'itangiriro bya Mose. Noneho Mose mu by'ukuri yaherezaga abantu amategeko menshi akomeye no gukomera. Noneho Yesu aje aravuga ngo ntago yaje guhindura amategeko, mu by'ukuri yaje kuyuzuriza. Rero nkibaza, ese ayo atahinduye ni yandi 10 tuzi twebwe cyangwa n'ayandi yagendaga abahereza? Oya, ni 10 yari yasamarayizinze. Arababwira ngo do aya mategeko yose agarukire kuri principe ebyiri: ukunda Imana n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose, irikurikiyeho ukunde mugenzi wawe nkawe ubwawe. Reka nanjye ngufashe kubyumva. Ari amategeko yose ya Mose nuyitegereza uzasanga mwe n'ay'isuku n'isukura ni nayo menshi, sibyo? Akubwira ngo nujya kwinjira ngo ujye ukaraba intoki n'isabune, nujya kwituma ujye utwara igihosho ucukure utaba umwanda, n'uburwayi ibibembe ntukajye mu bande, na coronavirus n'ubuzi ko yifite wigireyo. Mbese ibyo byose dushobora kubimoderniza ugasanga byose byari biteganijwe.
andi ntuzahemukire mugenzi wawe, ntuzifuze indogobe ye, ntuzifuze umugore we. Buriya nta kintu na kimwe, amategeko yagaragaraga ari menshi, ariko ari ubusobanuro bw'amategeko abiri gusa. Yesu yaravuze ati ntabwo naje kuyakora, ahubwo naje kubafasha kuyumva neza. Si byo se? nyine icyo nibazaga, hari mu by'ukuri atari isuku ni ayaheza. Okay, nayo byenda kuba nk'isuku, ariko byavuga ati Imana ibwira Mose, bisobanuye ntabwo ari Mose wayatangaga, nko kogosha mu mpande no kugira ubwanwa mu Balevi byanditsemo ukabikata nabi. Noneho ni ibintu byinshi, amategeko menshi, ariko twebwe kwikiye kuba tubikora byaba bivuze ko umunsi nawe uzakomeze attending a Bible study, hari umunsi uzasanga ndimo gusobanura iby'amategeko, nibwo bizaba byoroshye. Naho ubundi ngiye kugusobanurira ibyo kogosha ubwanwa no guconga imisatsi, narambira aba bantu. Nzabigusobanurira neza cyangwa uzanshake. Murakoze. Nari mfite ibibazo bitatu. Icya mbere nabazaga kuri zira ntego eshanu zo mu buzima bw'umukristo. Vuga ureba imbere. Murakoze. Ngiye nashaka kubaza. Ubanza ubwira ubundi witwa nde? Nitwa Alphonse Nemeye. Hari samari wari ukoze mu kanya y'intego eshanu z'ubuzima bw'umukristo. Nashaka kubaza zira uko ari eshanu. Mu buzima busanzwe hari igihe bashyiraho nka kondisiyo ku kazi, ugasanga zose ugomba kuzuzuza kugira ngo ubone kazi cyangwa se zirutana. Yego. Nibazaga ziriya zose ni ngombwa ko umukristo agomba kuba zujuje, kuko biragoye ushobora gusanga iya mbere uyikora ariko iya gatanu ntuyubahirize. Ntabwo nabazaga impact yabyo ni iyihe. Noneho ikindi nabazaga hano ni igishingiye kuri page 171 mu gitabo, ivuga ko buri muntu wese yaremwe n'Imana, ariko abantu bose si abana b'Imana cyane. Uburyo bwo kwinjira mu muryango w'Imana ni umwe gusa, ni ukuvuka ubwa kabiri. Ntibaza ko hari abantu bapfuye batavutse ubwa kabiri. Kuvuka ubwa kabiri ni umubatizo. Abantu bapfuye batabatijwe ntibafite chance yo kuzajya muri uwo muryango w'abana b'Imana. Icya gatatu ari nacyo ndangirijeho, byari bitatu. Hari uyu muryango w'abana b'Imana, kuko muri ibyumvisha usanga hari ikintu kiriraje, ariko nashaka kubaza ese ni ukuba mu itorero, kugira itorero ubarizwamo. Iba ari ukuba mu itorero ubarizwamo, ko biriya bintu bavuze biri kuri page ya nyuma ibyo ushobora kubona. Hari na mugenzi wanjye bakibajije, ushobora igihe uri mu kaga ushobora kutabibona muri wa muryango w'abana b'Imana. Okay, reka rero nkubwire. Cya mbere, kuba mu itorero buhagazeho gatoya kugira ngo ningira ibyo nibagirwa unyibutse. Kuba mu itorero ni intambwe ya mbere, ariko burya itorero ntabwo rigarukira hano i Remera. Ubundi turamutse tubaye abakristo nk'uko Yesu yari yabiyagambiriye, ari uwo muri ADPR, ari uwo muri Adventiste, ari uwo muri Anglikani, ari uwo muri Gatolika, bose bizeye Kristo nk'umucunguzi n'umwami wabo, bakaba umuryango umwe. Ubundi twaba umuryango umwe, naryo amakimbirane yose akavaho. Bikubwira ngo ubundi buriya turi umuryango umwe, ariko wiremyemo ibice by'amaharakubiri. Niyo mpamvu binabatera confusion. Yewe na bya bindi yavugaga Robert by'impyiko, ubundi iyo tuba tugenda nk'uko Imana yavuze, n'izo mpyiko zajya ziboneka no mu itorero, kuko ahandi ho baranazitanga batagombeye no kujya mu itorero bakayiguha. Nk'ubu naba nshaje ngiye gupfa nkavuga nti impyiko yanjye muzashaka umuntu uyikeneye muyimuhe, ntimuzayimpambane. Barabikora. So bikubwira ngo iki cyumweru ibintu tugiye kwiga biraduha challenge yo kuva mu tuboxe twifungiyemo tugatangira kwaguka mu mutima aho kwifunga. Icyo ni kimwe. So umuryango w'Imana urenze itorero ubarizwamo, kuko itorero rya Kristo rirenze Anglikani, rirenze Gatolika, rirenze ADPR, nayo yose uyateranije. Ariko nanone ntabwo ari ayo yose, ayo ni amadini. Abana b'Imana bayarimo bujuje bya bindi bavuze hano, bizeye Kristo nk'umucunguzi n'umwami wabo, nibo babarwa mu muryango w'Imana. Sibyo? Ahubwo banza ucekinge kurimo, utazajya uduherekeza ku munsi w'amateka ukazaburiramo. Hanyuma ikindi wari wabajije ngo ni abantu bapfuye batarabatijwe. Narabibabwiye rwose, Imana yarabiteganije uko izabacira urubanza. Biroroshye cyane. Ba Rwabugiri na ba Ruganzu
n'abagihanga izabacira urubanza ikurikije umutimanama yabashyizemo ubahana cyangwa ukabaregura. Birateganijwe. Aho bagiye byo ubu nta kibazo bafite. Iyo urangije gupfa buryo nta kibazo uba ugifite, ubutegereje kuzinjizwa muri uwo muryango ku munsi w'amateka. Hanyuma icya mbere cyari ziriya ntego ko ari 5 udashoje imwe. Iyo bikoze ubigambiriye biba ari icyaha. Iyo bikoze kubera ko utabizi, ubwo byarangiriye mu maraso ya Yesu. Ibyaha bitari byitumanano byarahanaguwe. Imana iravuga ngo uribwa atarabizi ntabwo azabikubitirwa, ariko niyo yaba yarabizi akabyirengagiza nzabimubaza. Byoroshye gutyo. Haleluya. Amen. Nge nitwa Daniel, mfite ibibazo bibiri. Icya mbere bibiri? Yego. Nari numvise nawe nari maje ari 4. Oya, ni bibiri. Wari kubona nikubise hasi. Oya, ni bibiri. Ni bibiri. Icya mbere kiravuga ngo cya mbere ngendeye ku ntego turi kwiga muri iki cyumweru ngo waremewe kuba mu muryango w'Imana. Uri ku ipaje ya kangahe? Niyo ntego turi kwiga. Waremewe kuba mu muryango w'Imana. Ngendeye ku miryango turukamo, buri wese agira umuryango turukamo. Ndi Daniel wanaka. Ugasanga umuryango nturukamo, abo turi mu muryango umwe, iyo nkosheje arampangara, nkamuhangara akanyaha, mbega ni amaraso, ukabona ni fizike, murarebana ko ukabumubona. Ese umuryango w'Imana kugira ngo nsobanukirwe neza ni bivuze iki mu buryo bwimbitse? Ese ugendeye kuri fizike? Ahubwo reka nkubwire, umuryango w'Imana ubundi niwo unoroshye kuwumenya, kuko urangwa n'abantu biyaturira yuko bizeye Kristo n'umucunguzi n'umwami wabo. Aho bari ntibabihisha. Yesu yaravuze ngo umuntu nagira isoni zo kumpamya imbere y'abantu, mu yandi magambo nagira isoni zo kunyitirirwa, nanjye nzagira isoni zo kumwemera ko yari ari mu muryango wanjye. Sibyo? Ubundi nibo boroshye kubamenya, kuko buri munsi tuba twivuga, tubivuga mu ndirimbo, tubivuga mu bikorwa, tubivuga mu kuramya Imana. Ubundi baroroshye kubamenya. Ubwo rero sinzi impamvu wenda icyo wavugaga cyo gukosorana, aho niho dufite ikibazo. Ko muri kino gihe ukosora umuntu akabwira ngo ujye wita ku byawe nanjye nite ku byanjye, mind your own business. Uwo ntabwo ari umutima mu bana b'Imana. Ubundi muri Bibiliya usomye inshuro zirimo gukosorana, gufashanya, kubabarirana, kwikorerana imitwaro, usanga zigera mu nshuro zirenze 100. Ariko kubera ko muri kino gihe twabaye banyamwigendaho ni ikibazo. Ahubwo nkuko ngira ngo ni Robert yigeze kubivuga, dukeneye gusubira inyuma tukongera tukubaka umuryango kuri fondasiyo Yesu yasize. Icya mbere ndashubijwe. Icya kabiri, iki gishushanyo gisobanuye iki? Icyo gishushanyo icyo kintu cy'igishami cyumbuye, ntucyumva se? Biravuga ngo hari igiti twese twatewemo, uri agashami ku giti kinini. Ukibona? Iki ni ikibabi cy'igiti giteye ku giti cye kirimo kumbura. So watewe ku giti, uri ikibabi cy'igiti, ariko hariho n'ibindi bibabi. Nicyo bisobanura. Naho iki kibanza, ikiyo gishushanyo, uretse se ko ari kinini, urabona atari kimwe? Arabazi kiri ku ipaje y'167. Iki ni igiti, ni naho bafashe cya kindi ubona hirya no hino, kirimo kumeraho ishami rizamuka. So uri ishami. Yesu yaravuze ngo iki ni igiti cy'umuzabibu. Wenda kuba atabizi, iki ni igiti cy'umuzabibu, aravuga ngo genda umuzabibu, mwe muri amashami. Hano rero bagenda basubiramo kiriya gishami, ariko hano ho bakwereka umuzabibu wose hafasheho n'igishami cyawo. Iki ni igiti, ni igishami cy'umuzabibu kirimo kuzamuka. Banze no kugishyiraho gikuze, bashyiriho kirimo kuzamuka ngo berekane yuko turi ishami biba birimo gukura. Murakoze cyane. Uranyuzwe? Ndanyuzwe. Genda ushima Imana.
harya witwa Daniel? murakoze, nitwa Ngaragaje Rodrigue, turi kuri iki gitabo ubuzima bufite intego paje 170. 170 nihuri. Haravuga ngo ubutumire bwo kwinjira mu muryango w'Imana bwahawe abantu bose, ariko hari ikintu kimwe gisabwa bose, ni ukwizera Yesu. Bibiliya iravuga ngo mwese muri abana b'Imana mubiheshejwe no kwizera Yesu Kristo. Nyuma y'iki gitabo hari ahandi havuga ngo muri Yohani n'ibice bingahe, umurongo wa 16, nige nzira ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data utanyuzeho. Hari n'ahandi havuga ngo nta rindi zina twaherewemo gukirizwamo uretse rya Kristo. Nyakubahwa pasita, ndagira ngo munsobanurire, hari ibyo nizera hakaba n'ibyo nemera. Ndi kwivuga ariko nshobora kuba mpuje n'abantu benshi. Njyewe nizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wanjye kuko mbona ndi muri comfort zone, ndumva ariho hantu hanyoreye, ariho nturije. Ariko hari n'ibyo nemera. Njyewe nemera yuko hanze yo kwizera Kristo hari n'abandi bafite uko bizera, ariko bizera Imana Data wa twese. Numva ko babona ubugingo buhoraho, aribwo twese duharanira. Nongeye mbitandukanye, hari ibyo nizera nk'uko njyewe numva ni comfort zone, ni ukubona ahantu umva nyine uri safe. Bazi ikibazo cyawe nabyumvise. Yes, ariko hari n'ibyo abandi bizera ntago nigwe nabarenga. Ese nyakubahwa, kugira ngo tube twumvira n'abandi bose wenda babitekereza nkanjye, ntago twebwe abakristo twaba dufata guheza ingune extremism, tugafata extreme kugira dufate ku ruhande rwacu arirwo rwonyine ruri safe. Nta wundi buryo bushoboka. Nkusubize ikindi ni icyifuzo muri Bible study nifuza ko cyangwa mwashyiraho n'ubundi rubuga ku buryo abantu bafite ibibazo byibura bajya bazana ibibazo byibura bigahurizwa hamwe, abantu bagasubizwa kenshi bikabaho n'ibi bikigiye gusa. Murakoze. Buri hari igihe tuzakora blog ya paruwase, ihanganeho gatoya. Roma ntibayubatse mu munsi umwe, n'ibyo tubifite muri gahunda, bizaza muri iyi minsi, n'ibitaza uyu mwaka bizaza utaha. Hanyuma reka ngusubize iby'andi madini, izo ni impaka abantu bakunze kujya. Ariko buri Imana mu buhanga bwayo hari ibintu yateganije. Reka maze nkubwire impamvu ngewe nemera yuko Yesu ari we nzira n'ukuri n'ubugingo. Nk'umuntu wize teoloji nkiga n'iby'amadini, buriya ikintu cya mbere kigora abantu ni ibyaha. Amadini menshi aguha imihango ugomba gukora y'idini. Ntabwo ari henshi uzumva baguhamagarira ngo bakubwire tumva rero, kugira ngo unezeze Imana, Imana ni yera, ugomba kubanza ukihana ibyaha byawe. Amadini uzabona yose avuga ibintu byo kwihana ibyaha no kubibabarirwa, uzasanga ashamikiye kuri Bibiliya. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, umuntu wese wagerageje gukoresha imbaraga ze ngo agendere mu gukiranuka, yezwe kuri nivo Imana ishaka, hari ahantu ugera ukabibona yuko in yourself, iyo uri honest, hari abantu bakubwira ati genda umuntu mwiza, ariko buri yaramutse abaye honest yakubwira ati ariko haraho njya ngera nanjye nkaba umuntu nkabikora uko mbyumva. Siko bimeze. Buriya umusaraba wa Kristo uza gukompensatinga, uza mbese kuzuza ibyo tuburwaho. Jewe rero iyo Yesu avuga ngo nige nzira n'ukuri n'ubugingo, ndabyemera cyane kuko nize amahame ya Buddhisme, nize amahame ya Bahayi, nize amahame ya Isilamu, niga amahame ya Shintoism n'andi madini menshi. Akenshi ikintu kiburwamo ni ukumenya Imana yera. By the way, ntabwo ari henshi uzasanga Imana yitwa data. Icyo ni ikindi ngo bibe umuryango. Uzasanga Imana ibiyo ngiyo, ariko ahantu Imana izikaba umubyeyi, twe tukaba umuryango. Iyo n'indi particularité y'ubukristo utazasanga mu yandi madini. Ahandi ndetse Imana zabo baraziterura, sizo zibaterura, baraziheka. Icyo rero nenda kukubwira, iyo Mana yera nawe ubaye honete wabimenya yuko kwera nk'Imana bidakunda.
ikakubwira ati rero narakorohereje, natanze umwana wanjye, umwizera wese azinjira mu muryango wanjye. Ariko hakagira icyo duhuriraho n'ayo madini yose, asaba abayoboke bayo kumvira amahame y'ayo madini. Aho rero niho n'abakristo kenshi tukuvuga ngo twebwe ngo dukizwa ku buntu, ngo nshobora kwikorera ibyaha byanjye byarababariwe, ugasanga aho kugira ngo biduhe imbaraga ahubwo biduhaye intege nke. Ariko ubundi nubijyana kuri bya bindi by'umunsi w'amateka, ndagusubiza nk'uko nasubije ababanje mbere yawe, ku munsi w'amateka buri muntu wese waremwe n'Imana yateganije uburyo izamucira urubanza. Niba yarumvise ubutumwa akabwanga, izamuha reference mubwira uti ntabwo ubona muri rekodi yawe ko hari igihe wumvise ubutumwa kuri radiyo cyangwa kuri televiziyo cyangwa babukubwiye ugahitamo kubyanga, ndetse ugashyiramo imbaraga zo kubyanga. Uburyo Imana izaca urubanza mu biharire ntabwo izatugisha inama, logike zacu ntizizakora. Kandi noneho ubwo wivugiye yuko ubundi wizera Kristo, ubundi nta n'ikibazo ufite uretse impaka z'abanyabwenge. Buriya abanyabwenge twebwe dukunda kujya impaka. Hari umudamu w'umudogiteri muri teolojiya, buriya ba dogita tuba dukunda impaka. Sinzi ibintu twaganiraga namubwira ngewe ntunzanemo za mpaka zacu z'abateolojiya, ngewe nazivuyemo, dukunda impaka. Ariko na hano kubera ko benshi muri abanyabwenge nyine, kandi ku ishuri nibyo birirwa babigisha debate, ariko ibintu by'Imana ntabwo ari debate, no obedience. Sibyo? Muganga aguhaye umuti ugatangira gukora debate, wazapfa utarawunywa. Muganga yaguhaye umuti uwo uko yawuguhaye, ntabwo ujya muri debate. Reka rero dukore summary, hanyuma twinjire mu mwanya wo gusenga dusoze. Ndagira ngo bimwe mu bintu by'ingenzi dukwiye gusigarana uyu munsi, ni ikintu cyo kuba wararemewe kuba mu muryango w'Imana. Abafite ibitabo ku ipaje 169, hanyuma iyi komantere waro ngo Bibiliya yose bari inkuru y'uburyo Imana irimo kubaka umuryango uyikunda, uyihesha icyubahiro, amaherezo ukazimana nayo iteka ryose. Amen. Kubera ko Imana ari urukundo, ikunda ubusabane. Kamere yayo ubwayo ni ukubana, kandi iyo yivuga ikoresha amagambo y'umuryango. So Imana yacu ni Imana y'ubusabane, love. Nta nubwo vuga ngo hari ahandi twabibonye baravuga ngo ntabwo Imana ikunda, ahubwo Imana ni urukundo. So biri muri kamere yayo yo kurema umuryango, kuko Imana ni urukundo. Icya kabiri ni uburyo twinjira muri uwo muryango. Aravuga ngo iyo twizeye Kristo, Imana ihinduka data, tugahinduka abana bayo. Abandi bizeye bagahinduka bene data n'abashiki bacu, itorero rigahinduka umuryango wacu mu mwuka. Umuryango w'Imana ugizwe n'abizeye bo mu gihe cyashize, abubu n'igihe kizaza. Iyo nshaka ari kuvuga n'abari ku isi yose, we are family, turi umuryango. Challenge dusigaranye ni ukwitwara nk'abavandimwe koko. Hanyuma hari ikintu kimwe gikomeye cyane. Aravuga ngo umunsi wavutseho mu muryango w'Imana mu buryo bw'umwuka, wahawe impano nziza zitangaje: izina ry'umuryango, gusa n'abandi usanze mu muryango, imigisha yose y'umuryango, ubusabane bw'uwo muryango n'umurage w'uwo muryango. Iyo ni privilege yacu. Ikibazo nuko tuyica. Rwose kiriya kintu cyo kutaba umuryango ngo dusabane ni ikintu dukwiye gusubiraho tukagikosora. Hanyuma aturondorera umurage benshi bagiye bawugarukaho, ntabwo ndi busubiremo. Ariko umurage wacu wenda nko kubaje nyuma, ngo nk'abana b'Imana duhabwa umurage ku butunzi bw'umuryango. Tukiri hano ku isi duhabwa ubutunzi bw'ubuntu bwayo, bwo kugira neza kwayo, ubutunzi bw'ubwiza bwayo, ubutunzi bw'ubwenge n'ubumenyi, ubutunzi bw'imbaraga n'ubw'imbabazi. So tukiri hano ku isi twarababariwe, duhabwa ku butunzi bw'Imana. Hanyuma akaza kubisobanura neza ngo ibi ni ukuvuga ko umurage wawe w'iteka ntugereranywa, turiho ibizinga, uhoraho kandi urarinzwe. So heritage yawe irarinzwe.
ntawe ushobora kuwukunyaga, ntusenyuke iyo intambara zibaye, ntuhombe iyo ubukungu bwifashe nabi, cyangwa ngo wangirike iyo haje icyago icyo ari cyo cyose. Uyu murage w'iteka niwo wagombye utumbira, akaba ari wo ukorera aho gukorera ikiruhuko cy'izabukuru bamwe twenda kujyamo ubwo twasetse. So ikindi baravuga ngo, iki ndagira ngo twese tukizirikane, ngiye no gusoza, imiryango imeze neza igira ishema ryayo. Imiryango imeze neza igira ishema ryayo. Abayivukamo ntibagira isoni zo kwitwa abana bayo. Ariko ubona muri kino gihe dufite ikibazo, aricyo yavuze ngo ikibabaje, nahuye n'abizera benshi batigeze bashaka kugaragaza mu ruhame ko ari abana b'umuryango wo mu mwuka, nk'uko umwami Yesu yabitegetse ngo babatizwe. Uretse no kutabatizwa, hari n'ababatijwe, iyo umubajije ati ariko urakizwa, ngo urumva, ngo ngewe ntabwo ndi umu extremiste cyane, ukumva arapologizinga yuko mbese nk'aho kuba umurokore ari ikintu giteye isoni. Jya ugira ishema ryo kuba uwo mu bana b'Imana, n'abandi babimenye, banakumenye batyo, bakwakire batyo. Ubyanze abireke. Umuntu umwe yigeze kuza, turi hamwe aramwira ngo ariko ubwo ngo kunywa fanta, njye nkaba nywa byeri, ngo kuki utampa byeri ko ariyo nywa? Ndamubwira niryo ni ihame ry'uburokore bwo mu Rwanda, ariko namwe mwigize intagondwa. Ndamubwira ntoya, njyewe umuryango ngendamo ni kumeze, kandi ndi umupasitori ubyakira utyo. Hari abantu benshi bagerageza ngo abantu bazumve ko ntakabya. Ntushobora gukabya gukunda Imana, kuko yakabije kudukundira heza. Nibyo yavugaga ngo hari ubwo twigira intagondwa, yadukunze mu buryo bw'intagondwa, itanga umwana wayo apfa ku mugaragaro. Nuyikunda kurenzaho umena amaraso yawe, ubwo uzaba wahejeje. Ntabwo tugomba kugira isoni zabo turibo, sibyo? Hanyuma umubatizo wo Samusoni uzaze tukubatize, sindi bugarukeho. Hanyuma ndarangiriza kuri iri rya nyuma, umugisha uhebuje mu buzima. Aravuga ngo ureke iryo hame rikwinjire mu mutima, rigere mu ndiba. Aho bavuga ngo Yesu n'abantu yejeje bari mu muryango umwe, niyo mpamvu atagira isoni zo kubita barumuna be na bashiki be. Yesu we ntagira isoni zo kutwita ba petit frère na ba sœur na bashiki be. Hanyuma uri mu muryango w'Imana, kandi kubera ko Yesu akweza, Imana irakwishimira. Hepfo akavuga ngo kwitwa uwo mu muryango w'Imana nicyo cyubahiro cy'isumbwe, niwo mugisha uhebuje ushobora kubona mu buzima. Nta kintu na kimwe wabigereranya. Igihe cyose uzumva udafite akamaro, udakunzwe, udafite umutuzo muri wowe, ujye wibuka yuko ufite umuryango ubarizwamo. Haleluya. Uriya mudamu Letitia yavuze iby'uwo mwana waje kumureba. Nanjye nigeze kubabwira umwana waje kundeba, kuko nyina yamutaye muri oruforina, asiga babwira ati uyu mwana muzamubwira uko yavutse, ariko ntimuzamubwira uwamubyaye, kandi nanjye ntimuzananshakishe kuko ntimuzambona. Asiga umwana, ntiyatanga identite, ntiyatanga aho avuye. Aravuga ati jewe sinagize courage yo kumwica, ariko simfite na courage yo kumurera, kuko intera hamwe zaramufashe ku ngufu, zimaze kwica ababyeyi be, zimutera inda, abyaramo umwana adakunda, ariko adafite n'ubushobozi bwo kwica cyangwa ubushake, amusiga muri oruforina. Umwana arambaza ati ubwo nduwande, nduwa hehe? Ndamubwira niba warizeye Kristo, jya mu muryango w'Imana. None nazarongora mushiki wanjye, nicyo ntabwo ari ikibazo. Uzarongora umukobwa uzakunda akagukunda, Imana nigushyingira mushiki wawe, nta kibazo uzaba ufitemo. Nta nubwo uzaba ubizi ko ari mushiki wawe, uzarongore gusa. Uri mu ndi muryango ukwitirirwa, ube gihanga. Ariko hari ikintu cyiza, niyo waba uri iyo miryango yindi, hari umuryango mugari w'Imana. Kandi Imana ntizagira ubwoba bwo kukwita data,
y'uko uyita data, izakubwira ngo wabuze so, nzakubera so. Reka nanabwire n'abantu bari hano, kuko nanjye byamvuye icyo gikomere. Kera nkizwa, kimwe mu bintu byajyaga bimbabaza, data namwibukaga mu buryo budasobanutse, nkamwibuka nkagerageza gushakisha mu mutwe wanjye ngo numve ko nagarura isura ye. Nkibuka gusa burya ibintu by'abana biratuba. Nkibuka ko yari inzobe, nkibuka ko yajyaga yambara agakoti bitaga shati koti. Hari amakoti yari afite imifuka 4 hano na hano na hano na hano. Shati kote nayibukaga kubera ko iteka ryose iyo yavuga kurangura ibintu Bugande. Hari ahantu yamanukaga ku igare tukazamuka twirukanka tugiye kumusanganira, tugakora mu mifuka tukavanamo bombo z'amadivani z'imihiro, ngira ngo bamwe murazizi. Najya nicara nkavuga ariko ubu icyama nibura akaba hari umuntu wafashe ifoto ya papa nkazayibona. Iteka ryose iyo nagiraga ibintu binshimishije, nibukaga ko ntagira data. Ndibuka mfata diplome ya humanité, nari nafashe diplome mu za mbere, sinshaka kubabwira iyo nari mfite. Mbona abandi bana badefira n'ishema ryinshi bahereza ba papa babo, barayimpereje, amarira azenga mu maso. Nibuka ko ntagira papa. Na defanze memoire, uzi iyo wadefanze abantu baza nyine kwicara muri, naradefanze mbona amanota 18 kuri 20, na juri ngomera amashyi. Ariko manutse nibuka ko nta n'umuntu w'iwacu hari, nibuka ko ntagira data. Ariko maze gukizwa hari ikintu cyandemye umutima, nibutse ko noneho mfite data udapfa kandi unkunda bidahinduka. Nuwaba yicayemo hano wese uwagize se utamwitaho, utarigeze amumenya, bizakumara igikomere kumenya ko ufite umuryango, ufite data udapfa kandi utagira isoni ko uyu kumwitirirwa. Hanyuma ufate uwo nguwo umukomeze, mugenda n'iteka ryose. Imana ibahe umugisha. Reka iki cyumweru tuzaba turimo kwiga iyi nyigisho kuko umuryango w'Imana. Reka kandi bizatubere challenge, bizatubere ikintu gidutera umwete wo gukundana. Jewe numva uko ngenda nsaza, numva nshaka gukunda. N'icyo abantu bazanyibukiraho, ntibazanyibukire muko nabwirije, ntibazanyibukire, ariko nibura nkazabona abantu bavuga ngo Antoine yarankunze. Ikibazo rero ngira simbibonera umwanya. Kuva mu gitondo kugeza nimugoroba mbura umwanya wo gukunda. Nkagenda nshimashima hirya no hino, nkafasha umuntu, ariko simbona umwanya wo kurenzaho. Uzi kuririra umwana akiga, ariko ntubone umwanya wenda wo kujya kumusura ku ishuri ngo umubwire ngo I'm here for you. Mureke tugerageze muri ino minsi turimo kwiga ku muryango w'Imana, twaguke mu mitima, twige gukunda. Dukunde pe, dukunde n'ibinaduhombya mu mufuka, ariko twarakunze. Kuko ikintu abantu bazakwibukiraho nuko wabakunze. Abarimo b'abagabo bakuru, nubona abana babuze ababyeyi, nakubwira ati ngwino ujye kumbera umukwe mukuru, ugende umuvugira ijambo, nurangiza umuherekeze. Nabyo njya mbikora, nkabiburira umwanya, nkabona umwanya wo kubasabira no kugira, ariko byageza nimugoroba nkibuka ko ejo nzabwiriza, nkavuga nti mumbabarire ibyo kujya mu rugo sindi buboneke, ariko nibura wagerageje kuboneka, mureke tuze dukundi. Amen. Iki cyumweru tuzakita icyumweru cyo gukundana. Dukundi, dukunde, twaguke. Reka rero dusenge Imana, mfasha abashyizemo ibyifuzo hano kubakunda, mumfashe dusenge kandi mwerekeze imitima kuri iki giseke kirimo ibyifuzo. Njya mfata umwanya nabyo nkabisoma, hanyuma
hari n'abantu nifuza nkavuga nti uyu wamuzana ngo tuganire mubwire ukuntu iki kibazo yagikemura. Twarimo bamwe bumva bakeneye counseling kuruta uko bakeneye gusengerwa, ariko ubwo Imana izabikora. Tugiye gusenga hanyuma tugere mu mwanya wo gutura hanyuma dusoze. Turagushimye Mwami Mana yacu, ni umunezero wacu muri kino cyumweru kwibutswa yuko dufite data, kandi data udukunda. Wabigaragaje ukohereza umwana wawe akarambura ibiganza ku musaraba akatubwira ngo see how much I love you, ngo murebe uburyo mbakunda. Turagushima Mwami wacu Yesu Kristo kuko waje ukatwereka urukundo uko rumera. N'ijambo ryawe rirabivuga ngo nta muntu wakunda abantu muhemera gutanga ubuzima bwe ku bwabo. Udufashe muri ino minsi, wagura imitima yacu, utwigishe gukunda. Kandi mu gukunda kwacu twe gukundana urumamo. Warabitubwiye mu ijambo ryawe ngo ntimugakundane urumamo, ngo mwene so nabashonje ngo mubwire ngo genda urye uhage ngo turagusengera. Niba yambaye ubusa ngo mubwire ngo genda ususurukirwe ngo turagusengera. Uduhe gusenga, ariko niturangiza turambura ibiganza, dufatanye, dufashanye, dutabarane, twihanganishanye, tubabarirane, dukomezanye. Imbaraga zawe zikorere muri twe. Urebe ibyifuzo biri muri iki giseke. Twifatanije na bene data. Waratubwiye ngo ababiri ni wahuza umutima ku icyo basengera ngo nawe mu ijuru uzagikora. Wibuke abantu baguhaye ibyifuzo bijyanye n'umubiri, abantu bari mu bibazo by'uburwayi, abantu bafite ibibazo bitandukanye, uburwayi bw'igifu, uburwayi bw'amakanseri, uburwayi bw'ibibyimba, uburwayi bw'uburibwe bw'uburyo bwose. Turasenze ngo abafite uburibwe, abafite uburwayi bw'umubiri, urw'uruhu, inyama, imitsi, amaraso, amagufwa, imisokoro, urambura ikiganza cyawe ukore ku mibiri yacu yikize kuko niwe wayiremye. Turasengera batanze ibyifuzo by'urubyaro, bafite imiryango myinshi cyangwa nabo ubwabo bicaye hagati muri twebwe. Uri Imana itanga abana. Wabahaye Aburahamu na Sara ari abasaza bagejeje ku myaka 90, na Elizabeth yatwise ari umukecuru. Urambura ikiganza cyawe baremera abana. Muri iyi minsi 40 uzakora ibitangazana, nyuma yaho uzakomeza ubikore. Dusengeye abantu barimo hano batanze ibyifuzo by'imibereho, bari mu nzu z'ubukode bubagoye, bari mu nzu z'imibereho ibaruhije, bari mu nzu barimo kwirukanwamo, abandi bafite ibibazo byo kugaburira abana, abandi bafite ibibazo byo gushyira abana mu mashuri, abandi bafite ibibazo by'ubushomeri, abandi bafite ibibazo by'imibereho by'uburyo butandukanye. Urambura ikiganza cyawe usubize kwifuza kwawo, kuko ngo ujye upfumbatura ikiganza ugahaza ibiriho mu isi byose. Kandi mu izina ryawe Mwami wacu Yesu Kristo, turasengera abantu bashyizemo ibyifuzo by'imibanire, ingo zirimo gusenyuka, abana babanye nabi n'ababyeyi, ababyeyi bababajwe n'abana babo babataye bakajya mu biyobyabwenge, abagabo n'abagore babanye nabi. Turasenga ngo abo bose usubize kwifuza kwabo, ubasubiranye mu ngo zabo zitunganye. Turasengera abashyizemo ibyifuzo bitandukanye byo gukizwa. Harimo abashaka gukizwa, harimo abashaka kuzura umwuka, harimo abashaka kumenya birushijeho, harimo abashaka kumenya intego z'ubuzima bwabo. Urambura ikiganza cyawe usubize kwifuza kwabo nabo. Hari n'abafitemo ibindi byifuzo byinshi. Hari abashaka kugura imodoka, hari abashaka kubona amaviza bakajya hanze, hari abashaka kubona ama-scholarships bakajya kwiga. Abo bose usubize kwifuza kwabo. Buri muntu wese usubize icyifuzo cye nk'uko yagishyize muri iki giseke, ukurikije uko ushaka kubisubiza Mana, kuko ni wowe utugenera ibidukwiye. Ahasigaye izina ryawe ryubahwe, ubwoko bwawe bunezerwe, ko ni mu izina ryawe dusabye Mwami wacu Yesu Kristo. Amen.